Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, tubahaye ikaze na karibu kuri Dufite Imana TV, ni rya jambo rikiza ry'umunsi. Haleluya, haleluya. Wowe udukurikirana kuri Dufite Imana TV, Imana iguhe umugisha aho uherereye hose, muri Australia, muri Amerika, muri Canada, muri South Africa, muri Nigeria, muri Gabo, Imana ibahe umugisha mwese mudukurikirana kuri Dufite Imana TV, mukurikirana ijambo ry'Imana ribohora. Imana yo mu ijuru ibagire neza. Reka mbasengere mu izina rya Yesu. Mana, mu izina rya Yesu ndabasengeye, nsengeye bene data aho baherereye hose, ari abari muri Amerika ubarwanirire, ubarinde, uburinzi bwawe bubabeho, abari muri Canada ubarinde, uburinzi bwawe bubabeho, abari muri Australia uburinzi bwawe bubabeho. Mu izina rya Yesu Kirisito mpagaritse ibitavuga Imana byose ku buzima bwabo. Sengeye, Mwami, Abanyarwanda, sengeye umuntu wese kugira ngo ijambo ryawe ribakize, ijambo ryawe rikureho imigambi yose y'umwanzi Satani, mu izina rya Yesu Kirisito. Urakoze kuri kumwe natwe kandi uri mu buzima bwacu, urakoze ko uturangaje imbere, urakoze ko uri mu buzima bwa buri wese. Haleluya. Ijambo riravuga ngo ahari kurarikurira kwararira umuntu nijoro, ngo ariko bwacya mu gitondo ngo impundu zikavuga. Reka, Mana, buri wese abone ukuboko kwawe mu izina rya Yesu, amen. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu Kuvayo cyangwa mu Kuva ibice 23 n'umurongo wa 27, avuga ngo: "Nzohereza igitinyiro cyanjye kikujya imbere, nirukane abantu uzageramo bose, ntume ababisha bawe bose baguha ibitugu. Nzohereza amavubi akujya imbere." Imana ishimwe. "Yirukana Abahevi n'Abayebusi n'Abanyakanani imbere yawe. Sinzabirukana imbere yawe mu mwaka umwe, kugira ngo igihugu kidahinduka umwirare, inyamaswa zo mu ishyamba zikagwira zikagutera. Ahubwo nzabirukana imbere yawe ni ruto ni ruto, ngezaho nzakugwirira ukazungura icyo gihugu." Amen. Twakire neza ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana yatubwiye ngo: "Nzohereza igitinyiro cyawe kikujya imbere." Imana ishimwe. Imana ariho ibwira Abisiraheli, babonaga bikomeye, babonaga Farawo ari imbere yabo, ariko Imana iravuga ngo: "Nzohereza igitinyiro cyanjye kibajya imbere." Haleluya. Ngo kandi ntacyo muzaba. Igitinyiro cyanjye nikibajya imbere, ntabwo ababisha bazongera kubakoraho, ntabwo Farawo azongera kubakoraho. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Nkwifurije amahoro y'Imana, nkwifurije igitinyiro cyayo ko cyakugenda imbere, mama, igitinyiro cyayo kikugenda imbere mu kazi, igitinyiro cyayo kikugenda imbere mu bana bawe. Imana ishimwe. Aha ijambo ry'Imana rivuga ngo: "Nzohereza igitinyiro cyanjye kikujya imbere," ngo kandi ngo: "Nzohereza amavubi," haleluya, ngo abadwinge. Imana ishimwe. Imana yohereza amavubi ku buzima bwawe, ibyari biguhangayikishije, ibyari bigutuze, Imana ibidwinge, Imana ibirume mu izina rya Yesu. Haleluya. Ngo: "Nzohereza amavubi ngo akujye imbere," ngo kandi ngo: "Nzabiruka," ngo sinzabirukanka cyangwa sinzabirukana ngo mu mwaka umwe, ngo ahubwo nzabirukana, haleluya, ngo ni ruto ni ruto, ngo kugira ngo inyamaswa z'inkazi ngo zitazagwira ngo zikakurya. Imana ishimwe. Imana igiye kwirukana ya migambi yose mu buryo buhoro buhoro, mu buryo, haleluya, Imana igiye gukora imirimo yayo, Imana igiye gukora ibitangaza ku buzima bwawe. Imana ishimwe. Haleluya. Ngo: "Nzohereza amavubi ngo akujye imbere." Imana ishimwe. Imana yohereza amavubi akujya imbere mu kazi, Imana yohereza amavubi akujya imbere mu buzima bwawe, mu mibereho yawe. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Ngo kandi ngo: "Sinzabirukana ngo mu mwaka umwe." No ibyo Imana igiye kugukorera ntabwo irabigukorera mu mwaka umwe, ahubwo igiye kubigukorera ni ruto ni ruto, kugira ngo babone ineza y'Imana, kugira ngo babone ibyo Imana igukoreye. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe cyane. Reka nkubwire, mwene data, Imana iri mu buzima bwawe, ntiwongere gutinya. Haleluya. Hari igitinyiro cy'Uwiteka kiri mu buzima bwawe. Haleluya. Imana igiye kubana nawe, Imana igiye kukurangaza imbere. Imana ishimwe. Haleluya. Oh, Imana ishimwe. Reka nkubwire. Ntiwongere kwiheba, ntiwongere gucika intege. Haleluya! Hari igitinyiro kije ku buzima bwawe, hari igitinyiro cy'Imana kije mu bana bawe, hari igitinyiro cy'Imana kije mu kazi kawe. Haleluya, haleluya! Reka nkubwire, ntiwongere kwiheba mama, ntiwongere kwiheba papa. Haleluya! Hari iby'Imana, haleluya, igiye gukora. Haleluya! Ababibonesha amaso baba n'imirimo n'ibitangaza Imana igukoreye. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya! Ngo nzohereza amavubi akujya imbere, ngo yirukane Abahevi n'Abayebusi. Imana igiye kohereza amavubi yirukana Abayebusi, yirukana Abahevi mu buzima bwawe. Ibyari biguhangayikishije, abari bagutuza ibitugu, Imana igiye kohereza amavubi abarume, abirukane mu buzima bwawe. Imana ishimwe. Kandi ibyo igiye gukora ntabwo irabikora mu mwaka umwe, irabikora buhoro buhoro. Babone ineza y'Imana, babone ikugirira neza, babone uhabwa akazi, babone, haleluya, uhabwa promotion, babone hari imirimo y'Imana iri gukoreka mu buzima bwawe, kuko igitinyiro cyayo kikugiye imbere mama, igitinyiro cyayo kikugiye imbere papa, igitinyiro cyayo kikugiye imbere mu buzima bwawe. Haleluya! Tugiye gusenga Imana, ariko Imana wongere uyizere, wongere uyigumeho, kuko ni nyamaboko, igira neza. Mana, mu izina rya Yesu, sengeye umwene data ko igitinyiro cyawe kigiye kumugenda imbere, kandi ugiye kwirukana Abaheve n'Abayebusi, mu izina rya Yesu, amen.